Reka nongere mbasuze mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza mwebwe mwese mwahisemo gukurikira gahunda n'ibiganiro bya Sports and Art TV. Tubaye ikaze mu kiganiro cya sport, ikiganiro tugiye kugaruka kuri byinshi bitandukanye by'umwihariko ibyaranze imyitozo ya ekipe ya Apr Football Club, imyitozo yabereye hariya Ishyorongi kuba bavuye Zanzibar ku munsi w'icyumweru, ntago bigeze babona agahenge bahise berekeza mu myitozo. Ngira ngo iyo foto uri kubona rwose twakoresheje ni foto y'abakinnyi bose bagiye bakora imyitozo ndetse no imyitozo yagiye igenda kuri uyu munsi. Akaba ari imyitozo yagaragayemo bamwe bakinnyi batari bitezwe ko baza guhita bagaruka, ndetse na byinshi bitandukanye tugiye kuba tugarukaho muri iki kiganiro cyacu cyo musabwa no kuba muri kumwe nanjye ubundi nko kuganirira kuri byinshi bitandukanye bigezweho muri ekipe ya Apr Football Club muri aya masaha. Akaba ari ekipe ya Apr Football Club iri kwitegura ekipe ya AS Do Kigali mu mukino w'igikombe cy'amahoro uteganyijwe ku munsi wo kuwa gatatu ku isaha y'9 kuri Kigali Press Stadium ntagiyerutse, nibwo uyu mukino uteganyijwe. Rero imyitozo ikaba yakozwe uyu munsi, ndetse akaba ari imyitozo aranzwe n'ibintu byinshi kandi bisa naho ari bishya, ndetse na bamwe mu byagiye bitungurana ku bijyanye n'uruhande rw'ekipe Apr Football Club yewe n'abakunzi b'ekipe Apr Football Club babaye nk'abatunguwe bitewe n'ibyagaragaye mu mukino mu myitozo muri rusange. Ubwo rero ikintu mbasaba ni kimwe cyonyine, ni ugukora subscribe kuri wowe utarayikora, ndetse nawe wayikoze kanda like utange n'igitekerezo cyawe, ndetse unakoresha n'abandi bagende babona byinshi bitandukanye bose ntibakajye bacikwa n'amakuru mashya agezweho muri ekipe Apr Football Club. Twatangiye kwitegura ibibera hano mu Rwanda nyuma yo gusoza urugendo rukomeye cyane rwabereye Zanzibar. Birumvikana ekipe Apr Football Club akaba ari urugendo yari yaragiyemo mu gihe rya Mapinduzi Cup yarangiye ku munsi wo kuwa gatandatu itwawe na Murandege. Iyi Murandege ikaba yari yasezerera ekipe ya Apr Football Club muri kimwe cya kabiri kuri penalty enye kuri ebyiri. Birumvikana ni byinshi bitandukanye byaranze urwo rugendo, ndetse n'ubuyobozi bwa ekipe ya Apr Football Club bivuga ko hari isomo bwigiyemo byose, nibyo tuza kurebera hamwe rwose nibiza kudukunda turabirebera hamwe ubundi twenjoyinge ibijyanye na sport muri ekipe ya Apr Football Club muri rusange. Nitwa Janvier Mukama, ariko nanone mbibutsa ko abantu bashaka kwamamaza kuri chaîne yacu birumvikana ya Sports and Art TV imiryango irafunguye ku giciro gito cyane ku muntu ukeneye kwamamaza ibikorwa bye bitandukanye ushaka ko abantu babireba, yaba abaherere Leta Zunze Ubumwe za Amerika by'umwihariko bari hano mu Rwanda. Abenshi ushaka gucuruza hano mu Rwanda watugana ugahamagara kuri 0798980088. Iyo nimero wanayisanga kuri WhatsApp ni nayisubiramo ni 0798980088. Ubwo ni 0798980088 watugana tukakwamamariza ibintu bikarushaho kugenda biba uburyohe ku bantu bafite ibikorwa bitandukanye nabo mwabamuzi bafite ibikorwa bitandukanye mwabarangira ahangaha bakaza tukabamamariza ku giciro gitoya cyane ibishoboka. Nago twebwe tuza guhita dutinda n'ubundi tuhita dutangira ku buryo ekipe ya Apr Football Club yiteguyemo umukino igomba guhuramo na ekipe ya AS Do Kigali, dore ko Apr Football Club yiteguye mu buryo bugiye butandukanye burimo gukora imyitozo na cyane ko imyitozo uyu munsi bayikoreye mu mvura nyinshi cyane hariya kuri stade Ikirenga. Birumvikana ni aho ekipe ya Apr Football Club isanzwe ikorera imyitozo. Birumvikana mu mvura nyinshi abakinnyi batandukanye bajyanye na ekipe ya Apr Football Club bari bamaze kuba rwose basesekararia Ishyorongi aba abanyamahanga barimo ndetse n'abandi batandukanye by'umwihariko abakinnyi batari bajyanye na ekipe muri rusange. Abakinnyi navuga ko ubwo twabyita ko ari abakinnyi bari basigaye ku rugo. Birumvikana ni ekipe ya Apr Football Club Estir yamaze kuba itangira imyitozo, abakinnyi batandukanye batajyanye na ekipe barimo Tadeo Ruwanga nawe yatangiye imyitozo, abakinnyi barimo Omborenga Fitina team captain nawe yamaze kuba agaruka, ndetse n'abandi bakinnyi batandukanye murababona basura isana. Ni ifoto iriho abakinnyi benshi cyane mu mvura nyinshi rero hariya kuri stade Ikirenga. Ekipe Apr Football Club yatangiye imyitozo, ubwo akaba ari imyitozo bo bwabo bari gukora bitegura ekipe ya AS Do Kigali ku munsi wo kuwa gatatu mu gikombe cy'amahoro. Ubwo akaba ari byo nakubwira cyane nonaha. Ubundi ekipe Apr Football Club n'ubundi yageze hano mu Rwanda ku munsi w'ejo ngira ngo mu kiganiro twabigarutse, ndetse na chairman atangaza ibintu bikomeye cyane birimo ku akomoza ku byo
umutoza yatangaje umutoza w'abazamu bari muri Zanzibar avuga ko APR tazitabira amapinduzi avuga ko ekipe ya APR Football Club yo izasubirayo nibayitumira ubwo mwamaze ko amubyumva rero mu kigano cyatambutse ibyo twabigarutseho ariko nanone big supplies hari byinshi bitandukanye hari abantu benshi batangiye kugenda bakwirakwiza navuga ko ari bihuha bavuga bati engineer software ya Tadeo Rwanga yatandukanye n'ikipe ya APR Football Club na cyane ko nimero ye yenye yari yahawe Abubakar Musa utaragaragaye mu mikino numwe APR Football Club ya kineza Zanzibar Abubakar Musa rero niwe wari wambaye nimero enye ikaba yari ndusanzwe nimero ya Tadeo Rwanga benshi barabatangiye kwikanga bavuga bati ese ko APR Football Club yazanye nimero gatandatu ubwo ntago byabica amarenga ko we kwa Tadeo Rwanga ashobora gusezererwa cyangwa se ashobora gutandukana na ekipe ya APR Football Club gusa amakuru hari rwose yizewe kandi bigaragara no mu myitozo twitwa Tadeo Rwanga amaze kubagaruka mu myitozo yagarutse mu myitozo rwose ari gukorana na bagenzi be imyitozo irakataje kandi irakomeje kurana rwe ekipe ya APR Football Club bagomba kwitegura ekipe ya Kigali ubwo ikindi navuga na bakinyi batajyanye na ekipe ya APR Football Club muri Mapinduzi Cup bamaze kuba abagaruka still ubwo no kuvuga ngo ni ba Yannick Bizimana nababona mu myitozo abasore barimo barwabuhi ME Pracide nabo bagarutse mu myitozo nubwo batajyanye na ekipe bose barahari rwose ubwo ikintu nakubwira gisigaye no gutega amaso n'umutima byose tukabyerekeza muri kuri Kigali Perez Tejo mubwo ni imyitozo nabonye yakozwe n'abakinnyi batandukanye bose uretse uwo ntari kubonamo ni Joseph Apam Asongwe Bemor Bonjahuni wagize ikibazo cy'imvune bari mu Mozambique ndetse akaba anagomba kumara byibura igihe kitari munsi y'ibyumweru bibiri ari kuva munsi y'amezi ari bivuga ko ashobora kumara amezi abiri cyangwa kwezi kumwe ari kuvurwa so tugomba gutegereza tukareba koko niba amezi abiri azayamara ni mu fit shift yo mvune ibyo byose nibyo guhanga amaso ubwo abandi bakinnyi bakerema bagiye bagira udushoke dutandukanye bagarutse mu myitozo bameze neza bari fit cyane ubwo ni ukuvuga ngo AS Kigali cyo nayibwira cyo namwe mu mitekerezo AS Kigali navuga ko igatoye na cyane ko APR Football Club uko yakinaga Mapinduzi Cup ishanwa rigenda ryirikura ku iminsi yagendaga isho niko APR Football Club yagendaga irushaho no gukurira mu ishanwa ndetse bakarushaho no kumenyerana ibyo benshi biteze bavuga bati noneho ekipe ya APR Football Club kera kabaye yamaze kubona umuvuno ningirango abantu nanabibutsa ko aribwo Thierry Christian Froger yabonye kwitwa Salomon Banga Binjeme ari umudefenseri wa mbere ekipe ya APR Football Club ifite agomba kugenderaho aba wa Yunusu na ba Kerema na ba Prince bagomba kujya bishaka muza gukirana na Binjeme sinzi niba ibibazo Binjeme yarafitanye n'umutoza Karimo Kuda byararangiye cyangwa se bari wide of Makabad baba badukingaga ibikarito mu maso gusa ibibazo byo byari bihari bya Shibubu nabyo bisa naho byarangiye birumvikana ubwo igihari nakubwira no gutegereza tukareba ese amaherezo y'ibi bintu byose araza kuba ayahe ikindi nakubwira nanone inkuru cyangwa se boost ikomeye cyane ku ruhande rwa ekipe ya APR Football Club ni garuka rya Captain Ombolenga Fitina Kapiteni Ombolenga Fitina yagarutse mu myitozo ya ekipe ya APR Football Club nyuma y'uko yahagaritswe igihe kitazwi n'ubuyobozi bw'ekipe APR kandi kibarwa isaba imbabazi tubibutse ko APR Football Club kugira ngo imusige ntimutware muri Mapinduzi Cup nuko uyu mugabo yari yasibye imyitozo bamubajije gusa watanga impamvu yasibye imyitozo ntigeze azitangaza bituma team manager captain retired captain Ntazinda Eric ababana ndetse abigeza no ku buyobozi ubuyobozi buhitamo kumuhagarika by'agateganyo ndetse n'igihe kitazwi n'ubundi ubuyobozi bumubwira ko buzabumenyesha ariko inkuru nziza ku bakunzi ba ekipe APR Football Club nuko team captain Ombolenga Fitina amaze kubagaruka mu myitozo na bagenzi be yabereye ishyorongi uyu munsi yayikoze n'abagenzi ni kuri uyu munsi wo kuwa mbere bakoze imyitozo rwose n'abagenzi be abarimo ba Bordramara Yumo Amaduka Damusa uwo ntari kubona na Abubakar Musa ariko Abubakar Musa nako ndi kumubona mu bakinnyi bakoze imyitozo ubwo ni ifoto yafashe ko ari imwe ariko still nago navuga ngo iyi foto iradesida abakinnyi
bagomba ari gukora imyitozo muri ekipe APR gusa ndi kubona uwitwa Amadou Kadamu sana mubonye ubwo abantu bari kureba ubwo namubonye Amadou Kadamu sana abonye abasore barimo Abdurahamana Rayumu Surei Sanda nawe rwose namubonye mu myitozo ubwo nibyo ngibyo kubakinyi bari gukora imyitozo muri ekipe ya Nyamukana gera mu kibuga kikasa imitutunizera ko ibintu bimeze neza cyane nanjye ubwanjye mbabwira ni mukomeza mugubwe neza ndetse muragira ibihe byiza tuze guramo andi bakuru yacu atatu turebera hamwe byinshi bitandukanye nitwa Jean-Vie Mukama in sports and art TV komeza ugubwe neza